gusuje kandi nkwifurije ibihe byiza cyane wowe ukurikiye Itabaza TV. Akanya ndizera ko umeze neza kandi ukomeje kugira ibihe byiza. Nitwa Sami Celeste, ngo hayikaze kuri Itabaza TV. Urabona Apotre Mutabazi Kabarira Maurice niwe tugiye kuganira. Mutaba, warambwiye ngo njye nkwifuriza isabato nziza buri gihe uko tuganiriye. Isabato nziza. Umunsi umunezero. Kuki wemera isabato, Mutaba? Nuko atari njye wayanditse mu mategeko 10 ya Mose. Kandi uretse wenda baba ndibigisha ngo ubuntu butangaje buhebuje bw'akahebuzo. Gaka samutwe. Ariko abemera ntugasambane. Ubwo bazambwira aho bashyira iryo ryaka ariyo si rya kane. So wenda hashobora kuba kubisobanura mu buryo butandukanye, ariko iryo niho agomba kubisimbuka. Ari noneho umupasiteri cyangwa umwapotre wa Nkore ya Gashya akajya abwira abantu ati icyumweru ni isabato yacu, ndavuga ni karabaye. Akajya nababwira ko bagomba kutagira ibindi bintu bakora, bakaza gusenga basoza bagasurana bagakora ibintu biri social. Oh, it's okay. Ni uburyo bwabo babihisemo, ariko nyine uburyo babihuzaga byarantangazaga. Ku cyumweru hari n'undi wahuje kagakabutura k'imbere ya efod y'abatambyi, abihuza n'uko ngo kabaga ari umweru. Tubundi bishop agomba kwambara suit itari munsi y'umbi 400 na 500. Ati hari uburyo abantu biriya bayifata bavuga ni cyokoze, ntacyo bitwaye. So rero isabato nayishyizeho imbaraga cyane, kubera ko sindi mu babwira abantu ngo amategeko nta kitureba. Atakitureba ni imirimo itegetswe n'amategeko. Imigenzo, ibintu byari ubuhanuzi buhanura ibizaza. Mu Bakolosayi akavuga ngo ibyo byari igicucucu cy'ibizaza, naho umubiri wabyo wari ufitwe na Kristo. Ibitari igicucucu cy'icyari cyo cyose rero ntago uri umuntu ari buze kubwira yuko bitamureba, kuko Yohana yanditse ameze nk'aho tugiye mu bitekerezo bya baba ndi bavuga ko ubuntu ngo bwabirangije ngo amategeko atakitureba. Ubwo Yohana yaba yaranditse ari mu isezerano rya kera, kuko yaravuze ngo kuko gukunda Imana ari ukunguku, nuko twitondera amategeko yayo, kandi amategeko yayo ntarushya, kuko icyabyawe n'Imana cyose kineshise. So ubwo rero igihe nari ndimo nandika igitabo kivuga ku gukiranuka, nagomba kugira aho ngera, avuga ngo noneho nimba tumaze guhabwa gukiranuka kw'Imana kubwo kwizera, noneho ngo nubwo amategeko atari yo akuduhesha ariko niyo aguhamya, ntabwo umuntu ashobora kubaho ubuzima bwica amategeko y'Imana ngo asobanure ko ngo yakire gukiranuka ngo kw'Imana muri Kristo Yesu, ngo Yesu ariwe gukiranuka kwacu. Ntabwo ariko biri, sinako kuri rwose. Nubwo rimwe na rimwe wenda abataruhuka isabato n'abashegura nabo nkababaza mwitondera amategeko y'Imana, bamwe bakambwira ko bayitondera, nkababaza iby'isabato benshi nasanze nta gisobanuro bafite, ariko buriya ubwo hari impamvu yabo. So mu ijambo rito ryoroshye, kuki Mutabazi nemera isabato nuko yanditse muri kandi bibiliya sinjye wayanditse, ahubwo wenda uko nyemera gushobora kuba gutandukanye n'uko abayiruhuka ku munsi runaka, kuko wenda njye hari uburyo nyisobanukirwa. Ariko nanone ijambo isabato nziza, umunsi umunezero, rikandyohera nanone muri ubwo buryo bikoze. Wenda hatagira umuntu ugira ngo nanjye ndayiruhuka ku munsi runaka, ahubwo nuko nanone Pawulo yavuze ngo uwubaha iminsi yose akayinganyisha akabikora ku bw'umwami ni byiza, kandi nugira umunsi umwe arutisha iyindi nawe ntacyo biba bitwaye. Ariko nanone byaba ari agatangaza abantu bahariye isabato, abadivantiste b'umunsi wa karindwi, of course ubundi abadivantiste nanjye mba numva nanjye mbarimo, kubera ko bisobanura bategereje. Ubwo mbwiye ko ntategereje wambwira uko biba bimeze, ariko ni uko ukuntu nyine njye niberaho mu buzima bwanjye, ntago njya kugira ngo imyizerere runaka nyishyire ku ruhande ubwo ibirimo ibintu byinshi bidasobanutse. Ndi umuntu ukunda kwiyumvamo imyizerere yose nkumva ko nayiboneramo umugisha, kugeza aho wenda abantu bizeye ibintu mbona binsiga aho ngaho ho
nkabashyira ku ruhande ko njya nibuka ukuntu Pawulo yageze mu Bakorinto asanga ngo babatirizwa abantu bapfuye nta nubwo ari ukubatizwa ku gahanga babatirizwaga umuntu wapfuye ntangazwa n'uburyo atabisenya iyo nyigisho n'uburyo yajyaga asenya ibinyoma ahubwo arababwira ati asanga batemera ko Yesu yazutse mu bapfuye cyangwa se ko umuzuka ubaho arababwira none se nimba babigisha ko nta muntu uzazuka cyangwa nta wuzuka kandi ibyiringiro byacu no kwizera kwacu bisa n'ibishingiye ku muzuko ubwo nitwaba tubaye abantu kugirirwa impuhwe kurenza abandi bose aravuga ati none se muri mwebwe noneho nimba umuntu atazuka twirire twinywere twipfire ku ejo twirire twinywere ku ejo tuzapfa kuko nimba umuntu apfa bikabirangiye nta kuzuka gwari ubwo nta n'urubanza ruhari kuki noneho utabaho ubuzima bwo kwikorera ibyo ushatse kandi uziko n'upfa bizabirangiriyeho so arangira ngira navuga ngo none se muri mwe aba batirizwa bapfuye ni mu rwandiko rw'abikorino ngo ubwo baba babikorera iki nimba koko umuntu batirizwa yarapfuye udateganya kazazuka kugira ngo icyo gikorwe umukure yarapfuye kizamugira umumaro mu muzuko aho naho igihe ikintu kinini kuba Pawulo ataretse avuga ati Edaire nibutse ko hari abantu batirizwa bapfuye ubwo n'ubuyobe mu busohokemo so kandi njye mu mboni yanjye mbona yuko ataruka yarashyigikiye abantu ko batirizwa umuntu wapfuye sinzi nimba n'impinja yabatije mu gihe cye sinabihagararaho ariko ibyo bigenda bigaragaza uburyo abantu bashobora kwigisha ibintu mu buryo butari bwo ariko ntibibuze yuko nabo baboneka mu mugabane w'abazagabana ubwo Yesu Kristo azabaje donc hari inyigisho ushobora kuyobyamo abantu nk'uwavuga ngo Fode ngo ihura na costume ntumbaze aho simpinjire cyane ariko umuntu avuze ko Yesu atazutse bwo byaba ikibazo gikomeye wenda reka mbese minuhini aho ngaho twinjire mu kiganiro kitugenza ariko bijya binezeza gufata isaha yose ndi kwigisha ku isabato ucyo nayigisha ngoma iyo ndi kwigisha ku isabato mba ndi mu mavuta mba ndi mu mavuta kandi nuko bisigaye nkavuga nti abantu nabo begera Imana n'ijambo ryayo kugira ngo nabo bayishurirwe iby'isabato mutaba rimwe mu buzima bwa Adam niyo mpamvu mbita umunsi w'umunezero nuko usobanukiwe isabato byanga bikunda wese aranezerwa byaba ari igitangaza ahubwo wenda umuntu asobanukiwe isabato ntanezerwe cyangwa se yinjiye muri iyo sabato nuko uwandikiye Abaheburayo yavuze ngo hariho ubundi buruhukiro bw'isabato butandukanye butari umunsi cyangwa se butari ubwo Yosuwa yabinjijemo ubwo yabinjizaga mu gihugu cy'Ikarani ngo kuko ngo yirahiriye ngo ntago bazinjira mu buruhukiro bwanjye ngo kandi ngo binjijwemo ngo impamvu batinjiye mu bwo buruhukiro nuko batizeye ngo kabiri ngo impamvu batinjiyemo nuko batumviye so aho ngaho mba numva ahubwo abantu bose bavuga ku isabato wenda ntibayivugeho kimwe ariko byibuza buri wese akayivugaho kuko hari igihe usanga hari imyizerere imwe ikwepa ijambo isabato ukagira ngo ahari bazi ko ari ikintu cyahariwe abandi bantu kukivugaho bakajya bagitaruka rimwe na rimwe nanavuga ngo batanatanze ubusobanuro kuko hari n'abantu usanga babayeho ubuzima bwo kubana na Bibiliya badashaka kuyiga bashaka guhora babwirizwa gusa preaching icyo twita kubwiriza none ukibaza se ko badafite iminsi itatu yo guterana ko baterana umwaka wa mbere wa kabiri imyaka 30 kuki batafata uwo mwanya ngo binjire mu byanditswe byera bige wenda bafite ukuntu babisobanura runaka kubeko cyangwa kutaba ko ariko byibuze bafashe umwanya gusobanura kuko ni nacyo gihe wa muntu umwizera wayobotse iyo myizerere nahura n'undi ubyigisha ukundi azafata ibyo bamwigishije abigiranye n'ibyo wamwigishije arebe icyo ya umutima wakemera nk'ukuri ariko iyo utigeze unakimwigishaho na gatoya biba ari ikibazo gikomeye yego nari mvuze nti rimwe mu buzima bwa Adam mu mibereho yabayemo akiri muzima atarapfa Imana yigeze kumusinziriza hanyuma iramusinziriza akangutse asanga yari umwe ariko aza gusanga hari undi muntu ariko arabimenya aravuga ati aka nakara ko mu mara yanjye ni igufwa ryo mu magufwa yanjye azitwa umugore kuko akuwe mu mugabo niyo muri iyi minsi muri gusezeranya abantu mwifa harabifashisha muri mwebwe ayo magambo
mushaka kwerekana ubumwe umugabo n'umugore bafitanye. Mutaba. Muri mu rwandiko rw'Abefeso gice cya gatanu umurongo wa 22. Yego. Aravuga ngo umfashe nuhasoma ahantu gere kuri 33 donc iyo gicu gisoza. Gisoma gere kuri 21 nubwo bidahuye kugira ngo nacyo nicyo kinyuma nacyo ngiye kuze kugisenya nitonze. Gere kuri 21. Ndabona interuro neza ihereye kuri 22. Ngo mujye mushima Imana Data wa twese kubwa ibintu byose. Mu biyishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kandi mugandukirane kubwo kubaha Kristo. 21 ngo kandi mugandukirane kubwo kubaha Kristo komeza. Yego. Bagore. Mugandukira abagabo banyu nkuko mugandukira umwami wacu. Kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we nkuko Kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we. Ni nawe mukiza waryo. Ariko nkuko itorero rigandukira Kristo ariko yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze inyuma gato ariko nkuko itorero rigandukira Kristo aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye aryishyire rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ukunda umugore waba yikunda uko ari nta muntu wakwanga umubiri we ahubwo yawugaburira akawukuyakuya nk'uko Kristo abigirira itorero kuko turi ingingo z'umubiri we. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata bombi bakaba umubiri umwe. Naha wari wambwiye ngo nsoreze. Oya gira kuri 33 soze icyo gice ibyo ariko iryo jambo ihangana banze uri nsubiriremo ngo kuko ngo nicyo gituma Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe. Ibyo ni ubwiru bukomeye cyane ariko ibyo mvuga byerekeye ariko ibyo mvuga cyangwa ubwo bwiru bukomeye cyane bwerekeye Kristo n'itorero. Nuko namwe umuntu wese akunda umugore we nkuko yikunda. Nukuro namwe bagabo buri mugabo wese nakunda umugore we nkuko yikunda kugira ngo umugore we nawe abone uko yubaha umugabo we. Naho wambwiye ngo nsoreze. Reka wenda manze mvuge iri jambo ndi nkoresheje Living Bible niyo nkunda gukoresha cyane aho biri ngombwa ko n'interpretation ya Bibiliya igoranye kuko iyo ucunze nabi uwayanditse ashyiramo ibitekerezo bye ubugomba rero kuyikoresha witonze wigengesereye. Living Bible yaravuze ngo so again I speak to you a man must love his wife as a part of himself so that a woman can see to it so that his wife can see to it that she deeply respect him, obeying, praising, and honoring him. Bazanye amagambo atatu muri iryo jambo soje uvuga ngo kugira ngo umugore nawe abone ukamwubaha baryita deeply respect. Nanone barongera baricamo amagambo atatu cyangwa se barisobanuza amagambo atatu baravuga ngo ibyo bigakorwa amwumvira obeying, amuhimbaza praising. Ndatekereza ko iri jambo praise and worship turarimenyereye, ijambo praising bivuga guhimbaza. Amuhimbaza praising, amwubaha honoring him. Subiye ku murongo wa 22 kuki navuze ngo uyu murongo tuwusome kabiri kuki tutahereye kuri 22. Hano ndashaka kuvuga ku gitabo maze iminsi ndi kwandika cyitwa ngo Quiet
two good people divorce. Kubera iki abantu babiri b'abana beza bakijijwe basenga bemera Imana basoma Bibiliya bafite n'ubushake cyane cyangwa se n'umuco wabo babuza gutandukana kuki bisanga batandukanye kuki abantu babiri buri wese uyu murebye ku ruhande rw'akubwira ati uyu mugenzi wanjye niwe wananiye uyu mugenzi wanjye ntagaruka ari abantu babi siba abantu bananiranye siba no mu biyobyabwenge bose ku mpande zabo bashakaga kubaka ariko bikarangira batandukanye kuki iri jambo ryo wanga umugore agomba gusiga se na nyina akabana n'umugabo we akaramata dukoresha dusezeranya ariko bikarangira muri no minsi none byabaye akamaramaza n'abasezeranya ejo usanga batandukanye umubare w'aba profete nzi bamaze gutandukana umubare w'aba bishop nzi bamaze gutandukana umubare w'aba apostle nzi bamaze gutandukana sinavuga ngo ndakubwira ngo nibangaye cyangwa se nibangaye ariko hano ndagira ngo mbanze nkureyo iri jambo ryo kuri 21 21 haravuga ngo mugandukirane kubwo kubaha Kristo iri jambo nabonye abantu benshi bigisha iby'urushako no kubana gikristo bakunda kurisobanura nabi bagahita bavuga ngo nuko rero umugabo n'umugore bagandukirane baba barangije kubihengeka nubwo bumva bo nta kintu kinini bakoze giteye ikibazo ariko ntago bibiri yivuga ngo umugabo n'umugore bagandukirane oya ndabanze misobanuro muri ubu buryo imana ntago yaremye demokarasi ntiyemera demokarasi ntibaho kidemokarasi n'umunsi wa rimwe hari uburyo bw'ubuyobozi buyobora mu ijuru ni theocracy theocracy imana yabwiye abantu yababwira ngo donc ni theos theos bivuga imana kratos ni imiyoborere so nuvuga ngo imana yabwiye abisirayeli yababwira ngo njyewe nje nkagendana namwe metero 200 naba nabamaze kuko nakoresha theocracy aho ndi hakora theocracy ariko imana iravuga ngo mureme isanduku isezerano ibyo abantu barabizi izo nkuru ariko imana ibazanira ubundi buryo bw'imiyoborere bwitwa monarchy cyangwa se kingdom ubuyobozi bw'ubwami aho imana yabashyiriragaho umwami uwo mwami akaba ari we ubayobora none n'Imana ikayobora umwami iciye mu muhanuzi akenshi kuko nta hantu na hamwe Imana yigeze ishyiraho igihugu kiyoborwa n'umwami ngo nirangiza ibure kumuzanira umuhanuzi uzajya amubwira ubushake bwayo kugira ngo abukore noneho rero n'urugo buriye urugo kuko Imana ariyo yashyizeho umuryango yatekereje mu ntekerezo zayo ko uzagiyoborwa n'ubwami umugabo akaba umwami w'urwo rugo umugore akaba umwamikazi w'urwo rugo ntago Imana yigeze itekereza yuko umugabo azaba ameze nk'ishyaka riri ku butegetsi wenda mu Rwanda bararizi ko ryitwa sindivuze noneho ngo usange umugore nawe ameze nk'ufite irindi shyaka rihanganiye ubutegetsi aho umugore usanga akubwira ngo nibagiye ijambo Adamu bakunda gukoresha nigeze kumva umudamu umunsi umwe yarafitanye ibibazo n'umugabo cyane cyane ariko umugabo akamushinja ko atamugandukira noneho uyu mudamu aza kumva inyigisho yari yakozwe n'umwe mu bigisha babiri banini mu Rwanda banini rwose bavuga ku bintu by'ingo nimvuga gutyo arurahita akekuye cyangwa kubera ko mu Rwanda abantu bavuga ku bintu by'ingo ntago ari benshi arangije aravuga ati mugabo wanjye ati waje gutega amatwi pasteur kanaka kubiza ari umuhanga ari dokiteri kandi akaba yavuze ijambo rivuga ngo bagabo mugandukirane n'abagabo n'abagore banyu ati n'ukugandukirana mu bwami ntago umwami agandukira abaturage ngo n'abaturage bamugandukire reka none twibuke yuko umugore atari umuturage muri ubwo bwami ni umwamikazi ntabwo umwami abwirwa kugandukira nge mu bwami abantu bazi ntago Vashiti na Ahasuerus bategekwaga cyangwa babwirizwaga ko Ahasuerus agandukira Vashiti ngo na Vashiti agandukire Ahasuerus kuko aho niwe ubukoresheje ijambo rivuga ngo kugandukirana uwo ni umugereka ngirana ku bantu babibuka ikiboneza mvugo kandi mu bwami habamo umugereka ngirira habamo umugereka ngirira n'uwango
bagore mugandukire kuki riri ya jambo noneho ryagaragaye kuri ya murongo wa 21 nuvuga ngo nusoma igice cy'agatanu gera ku murongo wa mbere ukagera ku murongo wa 21 hose havugaga itorero mu mwuzuro waryo ariko Paulo yatangiye avuga ku murongo wa mbere w'igice cy'agatanu ngo bana mwigane imana nk'abana bakundwa imitate God as beloved child mwigane imana nk'abana bakundwa bivuze iki bivuze ngo umwana agomba kwigana se uribuka Yesu umunsi yabwiraga abantu akababwira ngo muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzabatura batise twabaturwa gute ko tutigeze tubimbata iyo wari wese urahibuze iryo jambo Yohana 8 arangije ababwira ngo none se bati turi urubyaro rwa Aburahamu ntago turi ibibyarwa ntituri ibibyarirano urahageze none Yesu arababwira ngo iyo muza kuba urubyaro rwa Aburahamu muba mwarankunze mukumva n'amagambo yanjye ngo ariko murashaka kunyica ngo mukomoka kuri so Satani a child imitate his father ari nayo mpamvu aba bantu batubwira ngo Yesu yarabirangije ye tunavuge yuko atari kuvuga ngo nge ngunda kugira abantu ntago ngeye impamvu nta rebe umugore w'abandi cyamukoga bani ngo murongore suko nge hari tegeko ryatuma mburi juru ubyumva gutyo si ngeye mutabazi oya nakijwe kubuntu kubwo kwizera ariko nanone nkuko nkurugero kuva navuka sindanwe inzoga ndi numwana nagereje gushyira mu kanwa biranshalira ndacira na ya myaka abajene bageramo ya 19 18 ngirageje kunywa kwisigara numva bitoko bitumye umutwe wanje wikaraga mbiheba ubwo niryambere sinari maze nari naguze 200 ndajugunye mfite imyaka 13 gutyo nari mu wa kabiri secondaire inzoga nayo birananira uretse nibyo nge niyo nwe bino bitango Martin bimena umutwe niyo mpamvu nkunda kugira ngo umuntu yambwiye atse ntago nkwa kunze wako abantu bamwe bazi ko abapasteri bamwe bamwe kunze gano muri Kigali byarateye ndamugane rwose reka mubwire umuntu w'Imana niyo byavuga ngo si myizerere ni gute nanwe ibintu biri bunyagira ubwonko bikamena umutwe bigatuma ntakaza kontrole y'ubwonko mukanya ngo ibyo navuze sinabyibukaga mu gitondo abantu bakanyibutsa ngo wavuze gutya wemeye inkeshatu ndavuga hari impamvu nka 300 mfite ntanwe inzoga harimo niyivuga ngo no arabantu bajye bazana bibiliya bayikoresha nabi ngo vino n'umukobanya inzoga zirakubaganisha hari umuntu utabwira ngo nge ntago zirankubaganisha ariko nge nkabwira ngo nyina w'umwamira muweri mu migani 30 yaramubwiye ngo ndamuweri we umwami ntakwiye kunywa inzoga igikoma ngo ntago kikwiye kunywa vino jyure ku rwo rushunga ndushyiba ruhe ugiye gupfa cyangwa se wabaye mutima hagarariro ngewe nuzuye umwuka wera ntago rwose ndindushye ntabwo donc ndi umwami kuko turi abami n'abatambyi kandi bazima mu isi ndavuga ni ukubwiza mpamvu ikindi umutambyi mu gihe cye cy'ubutambyi ntago yabaga yemere kunywa inzoga ahubwo ni kubwiza mpamvu ebyiri no kuba numva nta nyota yayo nashaga cyane cyane iri jambo ryitwa inyota kuko biriravuga ngo ngo umunyabyaha cyangwa se ngo umuntu w'igicamuke ngo ubwo butomera ibyaha nk'ubwo butomera amazi ubundi umuntu yatarakira Yesu nk'umwami n'umukiza ngo abyarwe ubwa kabiri ahinduka umwana w'Imana aricara kumva afite inyota yo gukora ibyaha ku buryo yumva ameze nk'uwenda abantu bari kudukurikira umuntu ashaka kujya kuri toilette hari ikintu nabonye umuntu atahagarika niyo waba uri perezida niyo waba uri inde niyo waba uri igiki niyo waba warakoze bombe atomike iyo bigereze kujya kuri toilette wakihangana ariko hari aho bigera wanaturikana abantu wanasambukana abantu nta no kwihangana wagira nta n'ikinyabupfura washyiramo biriya bintu babikomeye rero hari umuntu uba umeze nk'aho yagiye icyaha cya inyota y'icyaha yaje ngo nkuko imparaka zakagizwe no gushaka amazi nawe amera nk'umuntu ufite icyaka n'inyota yo gukora icyaha none nkabwira abantu nkabwira ngo rero iyo umuntu amaze kwakira Yesu umwami n'umukiza akuzura umwuka wera hari ikintu kiba mu buzima bwe icyaha kirapfa cyamara gupfa yanyota donc akava ku rwego rwa wa muntu ubuzwi ko ari umusinzi wo muri karitsiye akagira ku rwego rwa mutabazi niyo wandazanya n'inzoga nanashonje nakomeza gutegereza ngo mu gitondo bakingure nge gushaka wenda capati da ariko ntago natekereza ngo bino bintu ndabishyira mu gifo cyanjye mu gihe hari undi noneho we ugira inyota ku buryo yanayikopesha yana hari ku mukobwa yanaryama akavuga ati
nungurira amacupa ngaye turanaryamana bivuze ngo afite inyota icyo kintu nge mutabazi nta nyota yacyo mfite none nkabwira abantu nkabwira ngo ni mwegere Yesu Yesu abe muri mwebwe mugere ku rwego inyota yo gusambana ipfa ukareba umugore ukabona yego ni mwiza yanashaka kubikujyanamo yego uri mwiza yego imvugo yawe iranganisha mu kuvuga ko wanyifuje ariko nta nyota yabyo mfite bitandukanye no bwango inyota iranyuzuye ariko mbikoze se ko Imana yampana ariko umbwira abo bantu bavuga ngo ye twakijwe n'ubuntu ariko ijambo rikuvuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa ibyo bintu uri gukora nimba Imana itabikora ubyigana ndeso ninde Paul Yesu arababwira ngo iyo Aburahamu bari so muba mugenje nk'uko so yagenzaga kuko umwana agenza nka se iri jambo narizanye kubera iki kukindi tinze uko kandi kuvuga kuri marriage no kuvuga ngo ndahita mvuga ngo uriya murongo wa mbere kugera ku murongo wa 21 yavugaga uko abanyetore bagomba kugenzerezanya umukuru w'itorero umushumba n'abandi batandukanye abadiakoni uko bagomba kumererana mugandukirane kubwo kuba Kristo ariko ageze ku murongo wa 22 niho yaratangiye iby'umuryango noneho family ahera ku mugore hari nicyo kwibaza ngo kubera cyahereye ku mugore nahereye ku mugabo ariko ngo bagore mugandukira abagabo banyu kuko itorero rigandukira Kristo angaha ndagira ngo wenda mbivuge kandi nze no kujya mu buryo buri pratique wenda tureke no kuguma muri bibiliya gusa ahubwo mu buzima busanzwe mu rugo rwacu bigenda gute divorce ziri guturukaye ndasimbuka nje kuri uriya murongo yavuze ngo ngo nicyo gituma umugore azasiga se na nyina ngo agasanga umugabo we akaba na karamata ijambo ise cyangwa se papa mu kigiriki ni ijambo bita pater niyo mpamvu Yesu abigishije ariko ntabwo ariko bivuga iki yavuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore ahubwo akabana n'umugore yesu asiga se akabana oya nta kibazo nacyo twaye umuntu asiga se cyangwa se umugabo ubwo nimba bavuga umuntu kasiga se akabana n'umugore ubwo n'umugabo usiga se akabana n'umugore ariko reka tunabyemere yuko n'umugore aba yasize se akaza kubana n'umugabo sibyo buriya era hano ntabwo mpumva neza donc nimba umugabo yasize se akaza kubana n'umugore akaramata buriya ni nk'uko yari no kwandika ati nicyo gituma umugore asiga se akaza kubana n'umugabo akaramata byose buryo ni bimwe ntago wavuga ko waba ubyishe hose uhajyanye gutyo kuko ntago wasize so na nyoko ngo noneho ngo umugore we abe yasigaranye nawe mwese mwabasize ahangaha harimo ijambo rikomeye ni ukuvuga ngo umugore agomba gusiga se reka mvuge ngo agomba kubyarukwa na se akaza kubyarwa n'umugabo we ni ububwira ubwana ni abantu kugira ngo bubake ingo z'akaramata bishatse kuvuga iki ni uvuga ngo umugore agomba kubyarukwa na se igihe cyo gushaka kigeze akaza akabyarwa n'undi se witwa umugabo we iri jambo riraturuka handi yavuze ngo kuko umutwe w'umugore ni umugabo nk'uko umutwe w'itorero ari Kristo uraryibutse yego bivuze ngo ijambo pater mu kigiriki risobanura nyine papa n'iryo jambo risobanura papa kuko ababwira ngo twigishe gusenga bamubwira ngo twigishe gusenga yarababwiye ngo mujye musenga mu kigiriki arababwira ngo mujye muvuga ngo pater hemon ho hentois ranois hagia steto to onomaso hagia zo bivuga kwera nubwo bamwe bavuga ngo izina rya ryo bari ko sinzi wa translate nze kuri abazamukatamano amafaranga bamwishyuye yagomba ari zimwe z'icyongereza zivuga ngo thy name is holy izina ryawe rirera kuko hagia zo bivuga kwera ntago bivuga kubahwa bivuga kwera hagia steto to onomaso eriteto hebasila yasu ubwami bwawe buze geneteto totelemasu ngo ibyo ushaka bikorwe nkuko bikorwa mwiza riya jambo rero rivuga ngo pater iyo ugiye kureba ubusobanuro niyo wajya muri gukandikamo ngo pater meaning ntago ari ibintu mpimbye urabonamo barakubwira ngo bisobanura source sustainer protector provider ayo magambo yose nuvuga ngo kuba umuntu ari so bisobanuye ko ari we waturutsemo nanone hari ijambo Paul yigeze kubwira abikore narababwira ngo muribuka yuko umugabo ari we wabanje kubyara umugore cyase umugore yaturutse mu mugabo donc Eva yaturutse muri Adam ngo none nyuma umugabo akajya byarwa n'umugore ngo ariko mwikubitiro
umugore yari yaturutse mu mugabo. Bivuze ngo Eva yari iki cya Adamu. Hano Pawulo abasa n'utweretse ko Eva yari ibintu bibiri kuri Adamu. Yego yari umugore we yego. Akangutse ntago yavuze ngo mbonye umufasha. Ntago yakangutse yavuge ngo mbonye helper. Ibyo ni Imana yari yabivuze. Ngo ngiye kumuremera umufasha umukwiye. Ahubwo akangutse yaravuze ngo nakagufuka ko mu magufuka yanjye, nakara ko mu mara yanjye. Reka mvuge ngo Adamu akangutse kugira ngo iriya mvuge ikunda gucanga abantu. Nyishyire mu mvugo wakumva. Ni nkawe akangutse akavuga ngo uyu ni umwana wanjye. This is my baby. Nese nuzi ko n'umwana wawe hari umuntu akwanga kanakara kanje. Iyo umuntu akuvuga nyine wabonye umwana wari gucasha kugira abagabo bari kuganira akaba yatera kanakara kanje. Ni ukuvuga ngo Eva yari umwana wa Adamu. Bivuze iki? Biravuze ngo Imana niba nabyita ngo mu mbone imwe cyangwa mu mfuruka imwe, umugore agomba kwemera kuba umukobwa w'umugabo we, niba ariko ndabyita umwana w'umugabo we. Ariko umwana w'umugabo we bikaza muri sense y'imitekerereze, niba ariko ndabyita nka kuriya twatangiye tuvuga ngo bana mwigane Imana nk'abana bakundwa. Children imitate your father who is God. Nuwangu umugore agomba kuza mu rugo aje kurekura imitekerereze ya se. Ikibazo ahubwo duhita tunibaza ubundi wari warabyawe na so cyangwa wari wari nk'abana biyita abana ba Aburahamu kandi badakora nka Aburahamu. Sinzi niba iri jambo rikuryumva. Nuvuga ngo wakabaye nimba uri umukobwa wa so, ubutekereza nka so, ugakora nka so, ariko igihe cyo kujya gushaka ugacomokoka kuri iyo mitekerereze ya so, ukicomeka ku mitekerereze y'umugabo wawe, noneho ukabyarwa nawe. Icyo gihe biroroha kuba ushobora kubana n'uwo muntu akaramata. Ariko iyo umuntu atigeze abyarukwa na se ngo yongere abyarwe n'umugabo we, niyo babanye icyo twita karamata. Ariko benshi baba mu ngo zibatesha umutwe ubarya basukamo amazi. None nzi mfite ingero eshatu z'abantu bagize stroke kubera abagabo. Akihambira kuri rwa rugo ngo arashaka karamata k'agaforosano cyangwa se k'agasantazirano, ngo akagera ku rwego imitsi y'ubwonko iturika agagira icyo bita stroke. Ubundi tuzi ko igirwa n'abantu bakoze akazi kenshi nyine bananije ubwonko bwabo ku buryo butangaje. Noneho reka mvuge aya magambo mu buryo bwerekera ku musozo. Kuki abantu bakora amadivorce? Icya mbere, abantu dushaka nabi. Igihe cyose Dawidi azashakana na Mikali, abo bantu babiri mvuze bose urabazi, bazakora divorce. Basobanura umuntu udukurikiye ariko. Dawidi uwe turamuzi muri Bibiliya. Ariko Mikali yari umukobwa wa Sawuli, bamuhaye bamutuburiye kubera ko bagombaga kumuha umukobwa mukuru, bamushyingira undi, barangije baramubwira ati ntacyo reka tuguhe murumuna we ariwe Mikali. Uwo Mikali niwe Dawidi ngo isanduku y'Imana itashye ngo yaje Dawidi ari guca ikibungo, donc ari kubyina taraka, ari kugwa mu nka. Ubwo uvuze mu Kinyarwanda yaba ari kugwa mu nka, yizibukira, ahamiriza, aca umugara. Ubwo ariko wenda hari iwabo bari bafite uko babyina kwa. Ariko ngo yacaga ikibungo, niko biri yivuga. Ngo noneho ngo Mikali amubonye aravuga ngo ariko ngo uyu munsi umwami wa Isirayeli ntiyabumfasoni, amuninura. Ngo urebye ngo wibeyurira imbere y'abaja n'abagaragu nk'umuntu utagira ubwenge. Nuvuga ngo hariya bigaragaza ko Mikali atigeze abyarukwa na Sawuli ngo abyarwe na Dawidi. Ntago yasize se, ahubwo nabyita yuko ni nkaho yazanye nawe. Kandi ari ikintu kibyara divorce. Iyo ushatse gushakana mutabazi ukazana na so. Wenda madamu se yitwa Nsengiyumva. Madamu nimba arazanye na Nsengiyumva agashaka gushakana mutabazi, ako karamata warangije kugashyiramo imbogamizi. Ni mu buhe buryo navuze imitekerereze? Reka tuvuge yuko madamu yatekereza nka Nsengiyumva, atwara ibintu nka Nsengiyumva. Philosophically, ahageze rero abagomba gufata filozofi ya mutabazi. Ntabwo mvuze ngo atatekereza, ariko ndavuze ngo atekerereze muri filozofi ya mutabazi.
kuko aje kumfata nk'umwami mu rugo tugiye kubaka kuko ibintu byose by'Imana bifata nk'ubwami ntabwo bifata ka demokarasi nuko wenda igihe twabaye muri demokarasi gishobora kuba cyaratwanduje urudemokarasi ariyo mpamvu usanga rimwe na rimwe nk'ibiganiro by'abantu mu ngo kandi b'abakristo binanirana kubera ko umugore ari kwiyumva nk'aho byanga bikunze agomba guhanganisha ibitekerezo bye n'iby'umugabo mpaka amutsinze ngaho rero hasi hejuru deba none bikaza kurangizara kuko umugabo we yahawe kuba umutware w'urugo kuba umutwe w'umugore bikaba byamera nk'aho Kristo n'itorero bajya guharira ku kintu runaka uretse ko nabonye byaraje buryo dugiye mu butinganyi n'icyo kintu twatuze y'ubutinganyi tubuzanye mu itorero kankoresha iryo jambo donc utangiye kubwira Yesu ibyo ubona urebye ukabijyanisha na igisigeze we can debate about this uyu muco rero wo kumva yuko twebwe abakristo twebwe abakozi b'Imana dushobora guhuza ibintu na globalization no guhuza abantu ibintu bijyanye tukereka Yesu ngo ariko rero ibyo byawe Yesu byari bishaje bigaragara ko ari nk'ibintu bya kera bya zamani nicyo kintu kigaragaza yuko ni nawo mwuka uri mu ngo zacu ntago umugore agishaka kumvira ntago agishaka guhimbaza ntago agishaka kubaha umugabo we ariryo jambo ryitwa kuganduka nkuko itorero rigandukira Kristo oya ahubwo muri we hari ukundi kuntu abyumva twabijyaho impaka kuko reka nkubwire mu bwami buri bwami butandukanye na demokarasi mu bwami nta tegeko nshinga rihaba mu bwami ntago bakora referendum mu bwami donc nuvuga ngo ibyo umwami atekereza abari nayo mategeko agenga icyo gihugu bwami yiberamo igitugu gusa oya ntago ari igitugu umwami abakunda abaturage be ku rwego bapfira uri kuko Dawidi yigeze kubwira Imana ngo nyica ariko abantu banjye ntibongere gupfa nuba ngo mu bwami si igitugu kuko umwami afite urukundo rwo kubapfira mwebwe abaturage be ariko namwe icyo atekereza ni nacyo tegeko nshinga ntago atekereza ngo avuge ngo twicare tubitorere twicare tubijyehe noneho rero habihinduka ikibazo gikomeye kuko ubundi areka mvugira ijambo ariko mbateguze ko bamwe rirabagora ariko nabavuna ibyo mu barokore twita kugusha bamwe rirabagusha ariko mwihangane ni mutabazi urivuze atagira undi muri tazira ntago ari same umugabo aramye Imana ahimbaza Imana umugore nawe aramye umugabo kandi ahimbaza umugabo iryo jambo urikumva urwego rikomplite ibintu ngukomeye cyane ngo umugabo ni umutwe w'umugore ngo nkuko ngo Kristo ari umutwe w'itorero ni ukuvuga ngo umugabo uramye Imana umugore we nawe ashobora kumuramya akamuhimbaza ariko reka mvuge muri ubu buryo ntabwo bivuze ko umugabo wahindutse Imana nasimbuye Imana oya ahubwo turebe ngo kuramya ni gute ngiye kugutisha ngo ndabatindira kuramya ni gute turamya gute kuramya Imana uvuga ibyiri byo urera urahambaye urakirano nta mukuramya Imana cyangwa se zira ndirimbo bita worship song hazamo kuvuga iby'Imana iri byo none mu guhimbaza Imana haza kuvuga imirimo yakoze niyo waciyemo inyanja kabiri umuntu mwigeze kumbaza ngo none se umugore yagandukira ati umugabo utamuhahira ngo utuze inshingano bra wenda usambana se ushobora gushyiraho byinshi none ndamubaza se iyo waburaye kandi wanakoze uzi ko wakabaye uhembwa n'umukoresha akakwambura donc wakoze ibishoboka byose ucyacumi waragitanze ariko bikarenga bakagusohora mu nzu kanaburara iyo ugiye gusenga ubwira Imana uti kandi ubuzima bubi ndimo ni wowe niko ubigenza ese ibyo unabikoze twabyita guhimbaza Imana ahubwo uraza uti ni wowe waciyemo inyanja kabiri isi niyuzuye n'ibyawe utangiye kuvuga gukomera kwayo ukavuga n'imirimo yakoze noneho muri ibyo ngibyo ukaba wasabiramo gutabarwa nayo cyangwa se kugirirwa neza nayo kuko haraba ngo Jehovah Jireh God the provider ni Imana ku musozi w'Uwiteka igitambo kizabonwa ni Imana yironkera igitambo ahanga rero nkabwira abantu nkabwira ngo uganduka aramye umugabo atari uko yahashye
ubwo ariko kuramya umugabo no kuramya Imana aho bitandukaniye ntago uzabwira umugabo ko ari wacenye imyanja kabiri ni Imana yabikoze nta nubwo uzavuga ko ari wahanitse ikirere ibyo ni Imana yabikoze ahubwo umugabo nawe umubwira byabe ndakora mu buzima bwa buri munsi ndagushimira umugabo mwiza kukubwa ibi nibi kukujya ukora ibi nibi ngukundira ibi ngibi uri intwari yanjye aho hantu hari mihamere ivuga ngo umudamu abagomba kuvuga neza umugabo we hanze y'urugo rwabo akatuma abantu bamwubaha none tukagira abadamu sanga bamubaza ngako ngufite umugabo wambara neza ngo nakunda gusenga ukumva ari imyoje ngo aka kantu konyine ko kwimyoza ntaga ari ukuramenye ntaga ari ukuhimbaza umugabo wawe kuko wagomba kumuvuga neza nkuko iyo waburaye sindabona uvuga ngo Imana ni ingome ahubwo urabanga Imana irera ni nziza urukundo rwayo ruhora iteka ryose muri uko kose ukaba wasaba ibyo ubona wabuze ariko ntaguza uje ku wenda abapagani abatazi Imana bayivuga nabi rero ngaruke mvuge ngo impamvu ingo usanga zitabana karamata nuko abantu bagumye kwase cyangwa bazana na base bashaka kubinjiza mu rugo noneho umugabo akajya yisanga ubwami bwe butumvirwa donc nuvuga ngo dutunze bavashiti benshi mu ngo nubwo bavashiti dusoma inkuru ze tukazinenga ariko ngo umugabo yaramubwiye ati ngo yino maze hari abatware n'abategeka b'ibihugu 2020 nyoboye baje bose bava yubiyereke babone ko mfite umudamu mwiza cyangwa se ndashaka kuba ndi kumwe nawe muri iyi nkera ngo vashita aramubwira ngo nanjye mfite indi mishinga nanjye natumiye abandi bagore cyase nanjye abagore nabateranyije kandi ndi kuvuga bakanyumva ahagahita abonekamo ikintu kivuga ngo mu ngo za Gikristo dutunzemo bavashiti aho umugabo afite vision afite icyerekezo ashaka kwerekeza mu rugo noneho n'umugore nawe ameze nk'ufite ikindi kirekezo ashaka kurwerekezamo noneho bagahora iteka babigonganiraho donc uko bibeze nk'ari ibyerekezo bibiri bitandukanye ugasanga umugabo ona ku mugore abwiye nk'abana wenda abagabo akunda kujya kureme mpira yagenda ngo bana ba ngo duteke twirire turya ngo ubwo sagiye se sha ngo sosura muyemura muyobewe nwa ngo ameze nk'uri kwangisha cyangwa se uri gushaka kubwira abana ngo maze rero don't imitate your father nabigeranye n'iki aba pasteri bashobora kutubuza gukurikiza ibyo bibiri yivuga bakashaka ko dukurikiza ibitekerezo byabo kandi umpasteri ari supposed gufata abashumbye akabakundisha Kristo akaba abatera kwigana Kristo Paulo yajyaga akunda kuvuga ngo mugere ikirenge mu cyanjye nkuko nanjye nkigira mu cya Kristo so nimba umudamu nuvuga ngo umudamu kora ku buryo abana basa na se bakunda se bigana se cyo kuze nimba hari ibyo se yakoze bitari byiza ntubicishe mu nzira yo kubereka ngo none umwana yakora ikintu kitari cyo ngo uruwaso oya ahubwo umwana nakora ikitari cyiza cyo umubwiye uti mwana wanjye so ntago ibi binabikunda so ubundi abashaka ko tubijyana gutya urumva so ubundi abashaka ko tubijyana gutya ari wowe wishyizemo nk'umugore kandi ibitekerezo by'umugabo ubifashe nk'ari ya constitution muri bwa bwami nakubwiye noneho yarangiza okay suko saba dafite amakosa ko n'umuntu ariko agafata abana bereka ko se niwe rugero rwabo kuko nase ariko biba byiza iyo nyine umugabo akurikiza Kristo kuko yari wa mugabo ukora amadega menshi biragorana ariko nubwo bigorana umudamu w'umunyabwenge akomeza kubereka ati mwabana banje mwe so buriya nukwenda hari ukuntu ariko buriya n'umwana mwiza ugakomeza iteka kubereka ishusho ya se waho Kristo amuganisha reka nkoreshe iryo jambo kuko ntago umuntu ashobora kuba ari mu buyu munsi ejo azahinduka none impamvu rimwe na rimwe n'abagabo badahinduka nuko umugore ahita ashaka kubigira intambara wenda kujya ngo ntabigira birebire abantu bazasoma icyo gitabo kitwa ngo ibanga ryo kubana karamata title yacyo ya kabiri nayishyize mu cyongereza sinayihindura nyita ngo why two good people divorce kubera icyo abantu babiri babana beza ba divorce ariko reka nsoreze ku kintu ubundi ari nacyo anayo chapitre ya mbere y'igitabo kivuga ngo akenshi tunatandukana kubera ko dushakana duhitamo abo tubana nabi duhitamo nabi abo kubana nabo duhitamo nabi abo kubana nabo ndabyibuka Aburahamu yarahije umugaragu aramubwira ngo shyira ikiganza cyawe munsi y'ikibero yabyibutse aramubwira ngo ndahirira yuko Isaka umuhungu wanjye uzamushakira mu bacu
Riya jambo umuntu arikoresha ashaka kubwira umuntu ngagomba gushaka muri ubu bwoko kubera ko ari ubwo kubira byo mu Rwanda. Neza umurongo au chakarongo ashaka kumwemeza gushaka mu bwoko bwo. Bibiliya rero y'umuntu yayoberejemo abantu abari igitangaza. Ariko noneho nubwo bemeze bityo reka mvuge kuki Aburahamu yashaka mu babo. Nuba ngo yashakaga wa mukobwa nubundi Isaka bitazamugora kumubyara. Bitazagora uwo mukobwa gukurikiza intekerezo za Isaka. Ariyo mpamvu mbwira abakobwa ni mujya mujya gushaka nk'umuntu utarashaka. Rwose biroroshye kuzabana n'uwo muzashakana karamata. Uzabanze we mukobwa urebe umusore n'ubundi uvuga ngo ibi bitekerezo. Nibyo nanjye numva nakabaye ngira. Bityo wowe kukumvira ntibizangora. Kuko n'ubundi bitekerezo byawe birandyohera. Ndabyishimira wowe kukumvira nta nubwo bizangora. Dufata urundi rugero umuntu bita Abigayeli yabanaga na Nabali. Ubwe Abigayeli akamwita ikigoryi. Reba umugore abana n'umugabo already ageze hanze amwita ikigoryi. Buri rura rugo rwa Abigayeli na Nabali niyo Nabali adapfa bari kuzadivorce. Cyangwa se tuvuge ko rura rupfuna rwo rwabaye divorce ubwayo kuko Nabali yarakenyutse. Ariko noneho ageze kuri Dawidi amagambo ahubwo yamubwiye ni nkayo magambo yakaba yarajyaga abwira Nabali ariko kubera ko imitekerereze n'ubwonko bwa Nabali ngo yari ikigoryi ariko ngo noneho ngo Abigayeli we ngo yari umugore w'uburanga kandi w'umunyabwenge bivuze ngo uwo Abigayeli arebye Dawidi abona iyerekwa rya ryemera imitekerereze yarayemera aravuga ati kwica Nabali byari bikwiye. I agree with you. Ariko nanone se numara ku mwami wa Isiraeli ufite amaraso ku ntoki zawe urabibona gute ngo ubugingo bwawe buhishanywe n'ubw'Imana mu muba umwe w'ubugingo atangiye rya jambo twise praising your husband kandi ugeze kuri Nabali wasanga atabikora rero dukora dating nabi wena ntagize ibintu byinshi bazabisanga mu gitabo dukora dating nabi ngiye kuvuga ibintu bine donc nka ndavuga gutyo abagabo bane bose baba mu muntu umwe cyangwa se baba mu mugabo umwe n'abagore bane bose baba mu mugore umwe n'uburyo bashobora gushakana abo bantu noneho mpite nkwereka uburyo umuntu ashaka nabi njyari n'abantu babiri bashobora kukurambagizanya nkahita mvuga ni mwembe hayita 35 ni mudasara muzarusenya cyangwa se mubeho mubihiwe. Umugabo ufite amafaranga umugabo uhirwa n'amafaranga cyangwa uhiriwe n'amafaranga hanije abantu bajya tugira ngo abantu bahirwa n'amafaranga ngo n'abantu afite ibitekerezo bya tarari usanga umuntu muri karitsiye yavuze ibitekerezo no bose bifata ku munwa ariko amafaranga yakamuhira pe abo bantu rero babakire cyangwa se bamafaranga babagabo ubwo donc bikururana n'umugore umwiza mwiza niyo mpamvu nyine bavuga ngo Nabali yararashakanye ngo na Abigayeli ngo yarafite uburanga akantu umunyabwenge. None niba tubonye ko Abigayeli yarafite uburanga akantu umunyabwenge bigaragaye yuko buri muntu wese Imana yamuhayemo ibintu bibiri muri bine ngiye kuvuga. Kuri side y'umugabo ashobora kugira amafaranga. Amafaranga yego arayafite. Noneho uyu mugabo ufite amafaranga bagomba gushakana n'umuntu ufite ubwiza. Cyangwa se bikururana. Uzanabirebe bizakorohera nubo n'umugabo aje mu modoka miliyoni ijana uzagerageze umugore usohotse muzasanga kenshi wenda bayanisize neza yambaye neza ariko iyo yashatse yarangije kugira amafaranga ntago mbese nimba ariwe mukire wa mbere mu gihugu arijya usanga yarashatse n'umugore ufite ubwiza watsinda irushanwa ry'ubwiza wa mbere noneho hari ubundi bwiza umugabo agira cyangwa se hari indi karita umugabo agira yitwa kuba ari mwiza ku isura ko ari n'abagabo beza abagabo bari handsome mu cyongereza byita ngo bari handsome none abagabo bari handsome abagomba cyangwa se iyo karite yo kuba handsome ikururana n'umugore ufite amafaranga kandi w'umuhanga genius nkunda gutanga urugero nkabwira ngo hari umuryango nzi wamo abakobwa batanga ubwiza umukobwa ufite ubwiza bukeya kurenza abandi bakobwa niwe washatse umugabo mwiza kurenza abandi urebye ku byisura ariko nanone uwo nubwo bamurusha kuba beza nawe abarusha mu mutwe aho yize aho yakoze hose bamufataga nk'umujene kabiri ubahembwe 2700 by'amadorari mu kwezi izo ni miliyoni hafi 8 cyazirengaho nuvuga ngo urugo rwabo niyo ngiye yo nsanga rumeze neza kuberako umugabo w'uburanga yashakanye
n'umugore w'umuhanga w'umunyamafaranga. None tukagaruka kuri Saidi y'umugabo, umugabo w'umunyabwenge, umujeni, umuhanga, uri talented. Iyo nyinkunda gutenga hangaro ingero ngo bango barabimbeshyera, barabimbeshyera, uretse ko wenda nge tuvuze ko bambeshyera ko ndu munyabwenge cyangwa ndu muhanga. Reka mvuge ngiye uwo nemera ko ari umuhanga, nka Rutayisire mbona ari umuhanga cyane, mbona ari n'umunyabwenge cyane. None uwo mugabo abagomba gushakana nande rero, abagomba gushakana n'umugore uri submissive. Reka mbyite gutya, nimba ubuhanga bwawe muri karitsi yabona burenze igipimo cyase buri extraordinaire, ugomba no gushaka umugore ufite kuganduka kuri extraordinaire. Nje muri analize nakoze n'ugwenda ntagenze mu rugo rwa Rutayisire, iyo ari gusobanura ari kwigisha ku bintu by'imibanire akavugaho gato ku mudamu we, nigeze kumwumva ari kuvuga ngo ati ngira madamu twemeranyije ko igihe ari igitekerezo turi igitekerezo mfite cyo twakora n'abafite ikindi gitekerezo ngo ntibihure, ngo twemeranyije ko icyanjye ari cyo kizajya gishyirwa mu bikorwa, ngo uruwenda kitabyara umusaruro n'icyo tukazagikurikizaho. Reka mvuge muri ubu buryo, nahise mbona ko umudamu we ari submissive cyane, donc araganduka cyane. Noneho ngeze ku cyanyuma n'umugabo ufite ibigango cyangwa se yes ibigango, ariko no kuba wenda yabi umuhanga mu byo kuba ku rugo mwishuka mu gutera urubariro niko byita. Uwo mugabo ko ari abantu bafite okay, ariko Imana yabaremye bafite ubwo buhanga muri bo bwabyo, akenshi bakunda guhuza n'abagore bari good companion. Companion ni nk'umuntu ujya mu bintu byose bikunezeza akabiguherekezamo, atari uko wabikunda cyangwa se yabishakaga, ariko wajya kubijyamo mukabijyanamo, kandi agatuma bihinduka iby'umunezero kurenza uko byari kuba iyo uri wenyine. Wendure ukunda Arsenal bari bunayitsinde wenda ariko murajyanye, agatuma umupira ukuryohera kurutuka iyo wari kuba uri kureba wenyine. Kandi abadamu benshi dutunga ntago bakunda kumva ko ibyo ari ibintu byabo guherekeza umugabo, ahubwo umugabo iyo agiye kujya muri ibyo bintu bimunezeza asiga agenda ameze nk'uri kubicamo imigani. Ariko izo za Arsenal za aturaza gutaha igicuku kiniha, so ibintu nk'ibyo ngibyo abantu bazabisanga mu gitabo. Kuki aya magambo nyazanye mvuga ngo duhitamo abo dushakana nabo nabi? Umugabo w'umunyabwenge wa mbere mu Rwanda cyangwa se bano tubona bagiye muri kabineti bashyize kuri yellow paper bafite za vewiti igihugu cyarabizeye n'ubuga ngo n'abanyabwenge, inama ntiyaba adahari, proje nyinshi zagenze neza kubera ko yazigizemo uruhare, akenshi arara kuri mashini atekereza ibyateza imbere igihugu. Aba bagabo kuki ujya kumva ngo bacinye abagore? Kuki ujya kumva ngo bagiye ku bakozi bo mu rugo? Kuki ujya kumva ngo kuri bari umuntu w'abadamu babo? Kuki abapasiteri, reka mvuge muri za church, ujya kumva ngo aryamana na protokole cyangwa diakoni? Ibi bintu ukabyumva hambere, ukabyumva hakabiri, kwasi ibi bintu byaje gute? Burya kugira ngo ube umupasiteri w'icyatwa mu mujyi nyine abantu bagukunde, ubu uri umwigisha mwiza. Burya kugira ngo ube umwigisha mwiza, na Paul yavuze ngo ugomba kuba ufite ubwenge bwo kwigisha, kugira ngo ube umwepiskopi ugomba kuba ufite ubwenge bwo kwigisha. Niba ngo uri umunyabwenge, uba uri talented, uba uri genius, none ikibazo wajya gushaka umugore ugashaka umugore wenda mwiza se, ariko uwo mugore akaba ataganduka. Ndaguha urugero rw'ibyo nabonye n'amaso yanjye. Umugabo twaricaranye umupasiteri arambwiye ati madamu neza neza ati buriya birangora. Ese ni ibiki bikugora? Ati ndigisha abakristo bose bagataba bambwira ati pasiteri wigisha neza, ati ufite ubwenge, ati wasomye, ati inyigisho zawe ziradufasha, abantu bakanyandikira bankurikiye ku mateleviziyo, ati bose bakambwira gutyo, ati nagira mu rugo mudamu agafata ibyo nigishe byose, ati nkuru rugero ntagomba kurutanga, ati ariko se ati nka biriya bintu buvuga none byose akabisenya. Kuki uru rugero nduzanye? Uyu mupasiteri wenda reka mvuge ngo namara nk'ibyumweru bitatu adasenga cyangwa atiyiriza, reka nkoreshe iryo jambo, hakaba hari umuprotokole ajya gutangira nakitsamura ngo isabato nziza, umunsi umunezero, umuprotokole agahita azamura amaboko akayamanika ati haleluya, ikintu cyose avuze. Ubwo reka njyane muri church nizo bakora gutyo, burya abisabato ntago ariko baba. Nimba avuze ati Yesu araje abigenze neza, undi agahita azamura amaboko ati ndabyakiriye, ati receive man of God. Yavuga ati Imana igiye gukura ibishoboka mu bidashoboka, agahita apfukama, agahita azamura amaboko akanarira, namushwara akayishyiraho hano.
noneho yavuga ati akira ubuhanuzi bw'ibyiza ubwo ncatse amagambo abo muri church nziko bajya bakoresha ati akira ubuhanuzi bw'ibyiza ati ntuzongera ko barukunda ati amateka arahindutse right now undagaye taryama hasa amaboko akayazamura mu kirere ati umva baza gusohoka mu rusengero akamubwira ati mushumba wenda tuvuge kanamuhaye ibihumbi 10 ati iri ni ryo turo numva ati wanejeje ati nyigisho watanze yari nziza ati numvishe nduhutse ati narimaze iminsi ndushye mu mutima ati ariko ndumva naruhutse cut the story short nkunda kubwira abantu nkabwira ngo ni mudashyiraho CCTV camera uyu mu pasteli araya zarongoreye mu protocole kuko afite umugore utamwumva udakunda ibitekerezo bye utarabyarutswe na senga byarwe nawe utaganduka kandi utari a good companion noneho yisanze ibyo yarakeneye mu mugore abisanze mu protocole uretse kuba yaba yubaha Imana kandi agira amahame yo kuvuga ati ngomba kurwanya umubiri cyangwa se kwirwanya ngewe ubwanjye uwo muntu azashiduka yakoze iryo bara kuki barongora abakozi bo mu rugo umugabo aba n'umunyabwenge mu kazi bamwemera akaba afite umugore mu rugo umeze nka Vashiti noneho akabona mu rugo abamo kuko yari hanze ntiyaba yisanzuye n'umuyobozi bose baramuzi amahoteli yose baramuzi akabona mu rugo abamo niho abafite intimite ariko akabona umuntu umwubaha mu rugo rwo gitsina gore n'umukozi urubamo niwe abwira ati ngwino akaza atamugisha impaka niwe abwira ati kora iki akagikora nibuza akambwira ati papa wabana donc akabona aramuvugishanya guca bugufi kwinshi nkuko yakifuje mu mugore we none akisanga byameze buryo kuki nkunda kuvuga aya magambo ndavuga nk'urugero ngiye abantu bamwe ngo ndumunyabwenge hari ikintu kimwe mitanzirikana nimbona hari ahantu bacuruza amata kuko ndayakunda kabona hari abantu bacuruza agafiriti n'agakoko nabyo njya kubirya kabona umuntu bicuruza waho n'igitsina gore nzabanza nchake kumumenya ninsanga uwo muntu aganduka kurenza umugore wanje ntago nzigera mpinjira ubwo nibwo buryo bwiza bwo kwirinda kuko nushaka kuhinjira kabiri gatatu ukahahora uzisanga wagiye mu ntege nke zo kuba atari kuki umuntu ntamumenye ntarashaka umugore wanje kabiri abagabo beza mufite amasura meza batari nka mutabazi gutyo ubwo ndikwerekera ku musozo ndabinginze nimba uzi kuri handsome husband handsome man ukabuzi kuri mwiza ureke aya majigo ya mutabazi ubona ko nyine umutkushwa kuba ufitanye isano na trapeza cyangwa ingirwa mashe ntacyo ariko ndashimira Imana n'ubuntu bw'Imana nzi ko ntari mu babi cyane ariko sindi no mubeza cyane none reka tuvuge ko wowe uri kudukurikira uri mwiza pe no mu mafoto abantu barabivuga n'abakuzi barabivuga ati yashatse umugabo mwiza ukaba umugore wawe atazi gushaka amafaranga tuvuge ko uri umugabo rwose binjeze mu 300,400 ushatse uwo mugore ariko uwo mugore wawe ntagazi gukorera amafaranga ngo wenda akorere miliyoni wakoreye 400 kuko abagabo beza biba ari byiza yashatse umugore winjiza amafaranga arutaye ntacyo ariko nimba bitameze bityo wa mugore we bika bitameze gutyo uyu mugabo nawe ni yimenye ubwo uzareba abagabo beza bakunda kuba mu bintu bya Rix niyo yabakorera make donc abashaka kuba muri Rix nkuko n'umugore mwiza niyo yabakorera make abashaka kuba mu bintu bya Rix niyo mpamvu rero umugore mwiza ashakana n'umugabo ufite ikofi kimwe nuko n'umugabo mwiza agomba gushakana n'umugore ufite ikofi noneho rero iyo bitabaye gutyo wa mugabo kabuzi ko wenda wanamushatse umugore wawe afite amafaranga cyangwa afite akazi keza baramwirukana cyangwa amafaranga aragabanyuka cyangwa ibyo acuruzaga birahomba bibaho hari ikintu nkubujije uzirinde nimba wenda ukora muri kampani iyoborwa n'umudamu cyase nimba hari abadamu mumenyana uzirinde kumenyana n'abadamu barusha amafaranga umudamu wawe uzirinde kumenyana n'abadamu bahembwa amafaranga arenze ayo umudamu wahembwa by'umwihariko nimba ari abapfakazi by'umwihariko nimba bakira abakobwa cyase wenda hari umukuru usanga umuntu afite imyaka 18 akiri mu rugo cyase 40 akiri mu rugo nawe ukaba ubyaye gatatu ariko nawe uri muri 40 murajya kungana mu myaka ariko status ye ari free ari libre uwo muntu uzirinde kujya umugandiza cyane kuko uzamuganiriza gatatu
ntuzamenya igitekerezo cyavuye cyo vuhanga ariko wasenye urwo ndimo nkajya kubana na boss kazi nimba ari boss mu kazi ntukamuvugisha ibintu byinshi muvuga n'ibyo akazi gusa donc use numwirinda kuko nimba uri mwiza kwisura ingusho yawe n'umunyamafaranga nimba uri umunyabwenge wa mugabo we ingusho yawe n'umuntu uca bugufi kurenza abandi noneho rero iyo abatwara bimenye tutarashaka akabo ngabo bahuje natwe urugero mutabazi nimba koko ubu bwenge butunze nari gushaka umuntu uganduka kandi uca bugufi kurenza abandi bose mu bakobwa narinzi byanarimba nabona nzibakeya nkazenguruka igihugu mu mutima wanjye mvuga ngo ndagera Nyagatare mpamara ukwezi ndagera Muhanga mpamara ukundi kwezi ndi gushaka kumenya se nabona umuntu uganduka ku gipimo nanjye mvivura nkavuga ngo ibi bintu ndabyemeye umuntu araganduka reka wenda se nuhini yaho ngaho gitabo bari kirekire muzagishake mu gisome nacyanditse kubera yuko urugo rwabanje kungora pe nanjye ndavuze ni ibi bintu bikoze gute ndashaka kubaka mutama arashaka kubaka turakijijwe nuzura umwuka wera yewe baba ndabwo ngo tuvuga mu ndimi ndazivuga none wowe ni nawe wanyatuje nagiye kumubaza itariki y'ubukwe mvuye no gusamba nahita byerekwa okay batazi ko izo mpano zibaho yarabyeretswe arambwiye atuvuye kubikora ati haciye minota 15 umaze kubikora kandi koko narayibaze nsanga hari amazi kurenga y'iminota 15 icyo gikorwa kirangiye kuko twa dufitanye gahunda mba muri cyo gikorwa nirukanka njya nyine muri gahunda fiance yampaye bijyanye na numunsi w'itariki y'ubukwe ariko madamu yakuzura umwuka wera yahanura yakerekwa nanjye nabo mwigisha w'ibyanditswe byera yewe rwose kandi wumva nkunze gukiranuka haje muri bwo kwakunze gukiranuka kanga ubugome ariko nkavuga kucyura urugo rutunaniye rukanga rukadutesha umutwe njya gusa n'ukora ubushakashatsi ndeba mu bitabo bitandukanye ndeba ariko no muri reality z'ubuzima bwacu butandukanye njya no muri bibiliya aho ngaho niho nshushe na nuhinira mvuga ngo duhitamo nabi mwihangane nkurusha urugero kubera ko nzi ko nanyira ubwite nubwo ntabimubajije ntiyabireba nabi ndabizi ko atabireba nabi reka mfate mutabazi nka mutabazi muzi ku mbuga nkoranyambaga ndafata n'indi zina muryihanganemo rwose muryihanganemo n'indi babwira mutanariza ibindi mutanariza mu Kristo mwanarize gusa personality y'uwo muntu DJ Brian ndatekereza yuko bagiye gushye umuntu avuze ngo tora abantu bashobora kuba ari submissive uzi kuri zino mbuga sinzi ko uwo washyira imbere mu bandi bantu b'igitsina damu ari DJ Brian reka twashuminge hari ninge wasanga mubeshye atari ko bimeze ariko reka tuvuge ngo wenda ashobora kuba ari ukuntu akiri mutoya ukuntu yigaragaza ushobora kuvuga uti ashobora kuba atari mu bantu bafite reka mbyite ngo impano abadamu bose buriya bafite muri bo kuganduka ariko none hari ubifite nk'impano nkuko navuze nyine ngo hari umuntu ubufite ubwenge abantu bose bafite ubwenge umuntu wese ubasha gukora umushinga akamenya gukora akamenya kuzigama akamenya kushaka ikibanza se afite ubwenge ariko none hari nabantu bavuga ngo aba ni abanyabwenge igihugu cyemera donc ari ubwenge bwe ntibusanzwe uyu muntu rero bagomba gushakana n'umuntu ufite no kuganduka kudasanzwe iyo batabikoze urugo rurabananira bisanga muri gatanya none nkavuga ngo re umunsi uzabona umuntu bita mutabazi cyangwa se uteye nkawe cyangwa se wenda sinzi niba nakubwira ngo uteye nka ruteyise kuko navuze abantu nemera ko ari abanyabwenge ukabona agiye gushakana n'undi uteye reka dukoreshe kugira ngo tutakoresha abantu ubwabo mvuge ngo uteye nk'uyu n'uteye nk'uyu kugira ngo tutavuga wenda bo personally kuko mvuze Rutayisire ntiyashakana na Brian ubwabya aramubyaye cyase yaba n'umwuzukuru we ariko noneho umuntu ufite ubwenge nk'ubwa Rutayisire wubashywe cyangwa se ibitekerezo bye byubahwa uri talented kuri rwa rwego najye gushakana noneho n'undi muntu uteye nka DJ Brian textually naba imyaka hagati 3-5 ko barakora divorce cyangwa se bakaba urugo rushaririye cyangwa se bikaba ibindi bintu kuki ibyo mbivuze muri ubwo buryo reka mvuge ngo DJ Brian ndanamukunda by the way tutuvanye byibango ese byagakiza nibiki wowe yange personality ye cyase hari umuntu urebuka abantu bamwikundiye reka nemeze yuko ntago nawe yagera kuri ya rwego agezeho atari talented rekamwe ngo na DJ Brian nawe numujeni numudamu w'umuhanga numuhanga mu byakora ari talented nawe yego none ikibazo ufashe umugabo uri talented umuhuje n'umugore uri talented iyi couple irabasting kuko
bose bamera nk'abari kurwanira kuyobora couple bose bamera nk'abari kurwanira kuyobora urugo kandi imana ubuyobozi bw'urugo yabihaye umugabo nubwo buryo abantu bose bafite umwihariko wabo nk'abagabo bakunda kwita ngo basa babona bafite modogere nyinshi y'ubucyabakobwa babona bafite imisembure myinshi ijya kuba nk'iya kigore abo bagabo baprefera abagore bari autoritaire baprefera abadamu bamera nk'aho ku ruhande runini aribo bayobora urugo ariko ubwo ni ubwenge Imana iba yaraduhaye kugira ngo twuzuzanye ibanga ryo kubana n'umuntu akaramata ni ugucomokoka kuri so ukicomeka ku mugabo philosophically ukabyarukwa na so ukabyarwa n'umugabo noneho warangiza kandi muri uko bibiri tubwira ngo twa ngo Yesu ngo yatubyarishije ijambo ubwo nyine abagabo namwe mwige kubyarisha abagore banyu ijambo mwige kubabyarisha ibitekerezo byanyu noneho ubundi kindi gikurikira abatarashaka imenye muri biriya bine amafaranga ubwiza ubwenge kuba umuhanga mu kunezeza umuntu mu buriri ibyo bintu bine wibona hehe nibi kibibiri bigusobanura Imana ntago yakoze ku buryo bine byose ubimaximize. Habarimo bibiri bigusobanura kurenza ibindi. Habarimo bibiri bigusobanura kurenza ibindi. Nkuko twabonye ko bibiri ivuga yuko Abigail yari umunyaburanga beautiful akaba n'umunyabwenge. Ubwo ni ibintu bibiri bisobanura Abigail. Nuba ngo namutabazi buriya nimba mwita umunyabwenge nimba mutamubeshyera ko sindabimenya ariko nimba ariwe afite n'ikindi kimudefinisa muri biriya bindi bitatu bisigaye noneho rero ibyo bintu bibiri bindefinisa bigomba kujyana n'umuntu ngiye gushaka bivuze ngo nimba ndumunyabwenge ndashaka umugore uri submissive uganduka ubyifitemo ikindi uganduka bimuryoheye bimunezeje ariko nanone nimba hari ikindi naba mfite icyo nacyo nkakireba nimba uwo mudama agifite noneho bya bindi bibiri mfite nkareba nimba bihuza na bya bindi bibiri bisabwa kugira ngo uru rugo wenda nk'urugero ndamutse mfite ubwongo mfite ariko nkagira n'umutwe utari nkingirwa mashi nk'uwo mfite nkaba ndi mwiza ndi handisamu bya bivuze ngo ngomba gushaka umugore uganduka kandi ufite n'amafaranga cyangwa se uzi gukorera amafaranga noneho ibi bintu bibiri bikaza guhuza na bwa bwiza bwanjye n'ubwenge bwanjye tukuba ku rugo ruhuza rw'akaramata naho ngaho nsoreje nushaka iki gitabo nitukinjira mu cyumweru tugiye kwinjiramo mu munsi wa gatatu nibwo nzakisora hanze kuko nari nagambiriye ko abantu bakora komande yacyo icyo twita pre-order icyo ukora nimero nguha urunyandikira uti nitwa kana ko igitabo ndagikeneye ndagishaka kizaba kigura 10,000 gisohoka ubwo nyine uzabyandika ariko 10,000 uzi ko bifite cyangwa ubihorana cyangwa uzaba ubifite kwa gatatu unyandikira uti nitwa kana kandi ndagishaka ntabwo uzahita wishyura noneho umunsi kigiye gusohoka nzamenyesha abantu bose bakoze pre-order mbandikire ngo ejo isaha izi n'izi igitabo kisaba cyageze ku isoko muduhe adresse zanyu tuzakibazanira kuko tuzakizana mu buryo bwa home delivery abantu bari hanze maze kubona komande y'ibitabo bitatu muri Germany maze kubona komande y'ibitabo igitabo kimwe muri Canada nzabishyira kuri FedEx bibagereho ikintu nshaka kuzakora ni iki ngiki ibita igitabo uzajya utegereza kibanze kikugereho wishyure cyamaze kugeraho nta kibazo mfite cyo vanga ngo se kikugezeho ngo ntiwishyure nta kibazo cyabyo mfite I'm not money oriented kuko ntago waba umuntu w'Imana umeze nk'umuntu utwarwa n'amafaranga mwebwe mufate nimero ukore pre-order y'igitabo cyangwa se wenda unganirize kuri iyo nimero kugira ngo wenda ngufashe kushobora no kuba ufite ibyo nagufasha mu rugo rwawe cyangwa se uri muri dating uri kwibaza cyangwa se urashaka ubujyanama ubwo aribwo bwose nimero ni 07 8 8 30 9 13 unyandikire kuri WhatsApp umbwire uti nitwa kanaka icyo gitabo nanjye ndagishaka nejejwe n'Imana ko tuganiye kuko ahandi iyo tukiganira simbona umwanya wo kujya muri Bibiliya kuko aba wenda bari kunkurikira ku izo mbuga baba badakoresha Bibiliya cyane cyangwa se imvugo ya Bibiliya batayimenyereye kandi njya kucyandika ahanini nashingiye kuri Bibiliya kuri mwebwe rero biranejeje kandi biranyoroheye kandi n'ukuri nkomeje kubifuriza isabato nziza n'ubwenda ikiganiro ntazi nimba kizajyaho mwe muyegereye ariko mwumve neza yuko bifurije umunsi umunezero isabato nziza
bifurije gukomeza kubaha Imana ndetse no guhishurirwa byinshi mu bwiru bwayo cyane cyane harimo iby'urugo. Yandikire kuri 078-830-953 ukore pre-order ntugire icyo wishyura n'ikinasohoka uzabanze kikugereho numbwira kuri Remera nzohereza umuntu akikuzanire ahiremera cyangwa uri muri shika ucururiza cyangwa ukorera kubwo naho utuye cyangwa ukorera cyangwa huri tewe n'isaha naho uri nyine nakikugezaho akamara kukiguha nawe umuhereze ibihumbi cumi agaruke ajye no guhereza abandi kuko turashaka kugira ngo bizagere kuwa gatatu dufite komande y'ibitabo byibuze ijana gisohoke hari abantu ijana tugihereza kandi abizi ko kizafasha ingo nyinshi ikindi abantu benshi kurambagiza bigoye cyangwa se babikoramo amakosa cy'igitabo kizabafasha kubikora neza cyangwa se kumenya icyo ukwiye kwibandaho kuruta kureba ngo afite taye nziza asa neza n'ibindi wenda ushobora kureba ati yambara neza nabyo ni byiza ariko nanone wenda tuzagira n'ikindi gihe ngaruke noneho tuvuge ku mahame noneho umuntu akurikiza nyuma yo gushaka neza kuko niho nkariho nibanze nyuma yo gushaka neza ni gute umuntu noneho ririya jambo rivuga ngo mugandukira abagabo banyu n'abagabo banyu babakunde nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira aya magambo ni gute noneho twayashyira mu buryo bw'ibyo tumenyereye bya buri munsi mu ngo zacu kugira ngo bive muri izo mvugo za kibibiliya noneho bijye mu buzima bwa buri munsi ese mugabo wakora ibiki ni bitanu nanditse muri iki gitabo ese mugore we wakora ibiki nabyo ni bitanu kugira ngo noneho mubashe kugira wa mwuka cya kirere rya kakama reka bashira mu ryo mu baroma rivanga kakama ngo mwatewe kurera ayo umwaro iminzenze musangira kakama amakakama yayo ya makakama y'urugo rwa karamata kugira ngo atangire gutemba mu rugo rwanyu naho ubundi abantu benshi babayeho ubuzima bwo kumva ku rugo ari ikintu gishaririye ari ikintu cyo ari nk'ikigeragezo kitarangira kubera ko wenda twahisemo n'abo bo tubana nabo cyangwa se tumaze no kunahitamo neza dukora iryo kosa ryo kutamenya uko dukwiye kwitwaranaho bamwe tubigira demokarasi kandi byakabaye ubwami abandi tugenda dukora amakosa agiye atandukanye ndabifuriza rero kugira urugo rwiza ku bafite urugo abataragira urugo ndabifuriza kuzabona abafasha babakwiriye kuko umufasha waba nkwiriye si wowe waba ukwiriye wowe mu busobanuro nasushe nubahereza umufasha washobokana na Mutabazi ntago ari we washobokana na Rudoviko Kirimenti n'abandi noneho rero amakosa dukora na bari yakabaye nje ariko na narize yanjye na bari yakombye kubera ashakanye na Mikali na Dawidi agashakana na Bigayera sinze rukuntu birangira Dawidi ari ugiye gushaka Mikali none na Bigayera ari ugiye gushakana na bari ariko icyo nshima Imana nuko byageze nyuma na bari akagenda Mikali akagenda kabingumba kugeza apfuye noneho Dawidi agashakana na Bigayera ariko ndakwifuriza yuko wowe utarashaka nimba uri Dawidi ndakwifuriza gushakana na Abigayeli kandi wowe utarashaka nimba uri Nabali ntacyo wenda na Nabali bari hagati muri twe ndakwifuriza gushakana na Mikali kuko gushaka kuba uri Nabali ugashaka ngo ubonye umugore w'uburanga ngo umunyabwenge witwa Abigayeli urwo rugo ruzakuvira mu rupfu ndahamya neza yuko iyo Nabali ashakana na Mikali ntago uri yarupfu yari ku rupfu yari kuba yega na barari kigoryi akaba bana n'umugore w'umwiyemezi ngo ubona yuko abantu batabyide n'Imana isanduku y'Imana itashye ariko urwo rugo byibuza rwari guhuza buri muntu wese mwisi afite umuntu bahuza buri muntu wese mwisi afite umuntu bashakana bigahura kuko Imana yakuremye nizi uko uteye ijya imaze kurema rero yanaremye ugukwiriye kandi aza mu gihe cyawe no mu kinyejana cyawe yego wenda harabagiye baca muri trauma nibikomere bitandukanye na uca mu bindi bisa nibigenda bisigaho umwanda ariko ni nkuko piece y'imodoka yaba yagiye ibyondo bashyiraho mazutu bagashyiraho amavuta bakayoza bakayifunga mu modoka yayo kubera ko buri piece y'imodoka iri muri piece de rechange cyangwa se mu igaraje ibifite ahantu mu modoka ifungika
kandi baba barayikoze kuri mezire neza cyane zihura na ya modoka keretse ifashe PS kujya kwifunga mu modoka itari yayo abantu beshi dufite ingo zimeze nka PS ya Benz bagiye gufunga mu modoka ya Audi abandi bakagira ingo zimeze nka PS ya Audi bagiye gufunga muri Volkswagen ariko imana igidufasha kuko ari ikintu kimwe nize pe yaba abano bemerera mu mwuka wera ni ngo no kuvuga mu ndimi n'impano zitandukanye iyo urambagije nabo ugashaka utakabaye ushaka wo kumva ko kuba wuzura umwuka wera ukavuga mu ndimi biguhagije kugira ngo rwubakwera uryo urugo rube mu ryaka kamara rya karamata naje gusanga ibyo bintu ba wibeshya yego wende ushobora kumwihambiraho kubwo gutinya amategeko bakubwiye ko mu idini unatandukanye ugakora divorce wenda wazarimbuka bamwe bati nisakirirego sakrileje mu gatolika wenda niko niko bibita ibyaha ngo bita ko bitababarirwa hari ariko reka nkubwire ngo ntago wa ryoherwa n'urwo rugo kandi kimana igushakaho muri urwo rugo ushatse nuko haba mikakama rya karamata ari ryo umunezero n'amahoro ikakama rya urugo ruzaboneka makaramata ni umunezero n'amahoro ndakwifuriza umunezero n'amahoro mu rugo rwawe umunezero utemba nkuruzi ndetse n'amahoro menshi aruta y'umuntu yamenya ndetse nayo yakifuza Imana bagire neza keretse wenda hari ikibazo Sami yari kumbaza kindi nabonye hari mfite byinshi byo gusobanura no kuvuga ndakomeza na warandeka wenda niba hari ibindi bibazo azabimbaza mu kigano cy'ubutaha cyangwa se n'ubu yabimbaza nkaba mbasha kubisubiza ntaciye inkera mu cyamo ndumva ari nk'ibyo na soreza nagombaga kukubaza uburyo bazabona igitabo byose nabisobanuye no kunyandikira tukazakibazaniraho bakorera cyaho batuye kandi bakazishyura kibagezeho kizaba kigura 10,000 kizajya hanze ku musoko wa gatatu ariko ndifuza yuko umuntu ugishaka wese ahita yandika akora icyo bita pre-order ntago wishyura no kuvanga nitwa kanaka ndanye ndagishira mu bagishaka ndagishaka kugira ngo bigisohoka nza printing the first printing y'umubare w'abantu kuko maze kugira 10,000 babinsabye ndifuza ko tugira kwa gatatu twaruje umubare w'abantu 100 kandi ndumva imana ibyo ibasha kubikora uretse nibyo nabantu 5,000 kuko ingo zigoye benshi abajene bakeneye kuzashaka bakamenya uko bahitamo abo bagomba kubana kuko ibanga rya mbere no guhitamo neza niyo fondasiyo ni nkuko inzu kugira ngo ibe inzu ikomeye ari uko igira fondasiyo ngiyo nzu baragiye bayubaka ku rutare baracukura ngo bayigeza ku rutare ngiyo yahuye n'imiyaga ntacyo yayitwaye iyo wahisemo neza umuntu imana yakuremeye neza niyo haje ibibazo mu bisohokamo niyo hari icyo mwapfuye muri yunga ariko iyo warangije guhitamo nabi rwose udafite aho mbese ukuntu yaremetse nuko yaremwe akaba ari nka PS y'ikindi kinyabiziga kitari ubwoko donc PS ya nkuko nabwiye PS ya Benz ugiye kuyifunga muri gikeri ntago bikunda so mu byukuri rero navuga ngo nezerewe Imana yuko tuganiye aya magambo kandi n'ahandi nagiye nyagana nabonye bayakunda bikantwara wenda iminota myinshi kuko urumva mba ndi gusobanura wenda ibintu bimwe na bimwe abantu batamenyereye nko kuvuga ngo byarukwa na so ubyarwe n'umugabo wawe donc sigaso ugiye kubana n'umugabo wa karamata aho ngaho ugasanga harasaba kugira ngo nse nusobanura kuko ari nk'ikintu gishya cyangwa se uburyo bushya bwo gusobanura nari mbazanyemo ndumva ibisigaye tuzabiharira ikindi kiganiro hari igihe abantu banatanga ibibazo byabo bwa tuzamutubarize gutya ubutandagira ni dukora ikiganiro ku ngo cyangwa marriage none tuzafata ibibazo biri pratique byo mu ngo umbaza uti nk'umugabo iyo agira gutya iyo mu rugo harimo nyoko bukwe akaba kunaniza gutya harimo mushiki we bikabimera gutya iyo umugabo umenye ko hari ahantu ajya hari abantu yandikira nabo message ubitwara ute nk'umudamu ese iyo umenye ko iyo ufite umudamu waya mugabo bigenza ute ese iyo ari nugeze kumwe ati ko umugabo afata amafaranga ajya kuyakinira ikiryo abarezi betting akagaruka yayamaze ati se ko umugabo yagurishije inzu ati simenye naho yagiye ati nuko icyo gihe
tuzaganira noneho mu bintu by'ingero zifatika by'ubuzima tubayemo n'ibitugora mu ngo noneho tubisubiza ariko nanone mu mucyo wa Bibiliya uko nanone ntuzancake uko mbigusubiza muri filozofi yanjye ngo nkubwire ngo ndumva nyine ngo ukuntu wabitwara oya uzambaza ibibazo by'ibifatika biriho duhura nabyo ariko noneho nge mbigusubirize mu mucyo wa Bibiliya ndetse nuko Bibiliya itwigisha twakabaye twitwara mu gihe nk'icyo cyangwa se mu kibazo nk'icyo ngicyo Imana ibamugisha ni apotre mutabazi twaganiraga mwakoze kudukurikira mukomeze kugira ibihe byiza.